Ikaze rero ku makuru arambuye duhereye hano mu Rwanda aho abadepite bemeje ishingiro ry'umushinga w'itegeko ryorohereza abashaka gushyingiranwa batarageza ku myaka 21 ariko batari munsi ya 18 nanone kandi ryanorohereza korohereza abashakanye bifuza gutandukana iryo tegeko nyine rigomba korohereza aba bantu Jean Paul Maniraho ari kumwe na Gatarayiha Pierre Celestin bari mu nteko reka batubwire iby'iyi nkuru. Guverinoma y'u Rwanda yateguye umushinga w'itegeko ivuga ko uteganya guhuriza hamwe itegeko rigenga umuryango n'irigenga imicungire y'umutungo w'abashakanye impano n'izungura akajyana naho ibihe bigeze. Hari ikibazo cyagaragaye mu nkiko cy'uko hari abashyingirwa nyuma y'igihe gito bagasaba ubutane bagamije kugabana imitungo. Mu gukemura iki kibazo, uyu mushinga uraho umucamanza ububasha bwo gusuzuma ibijyanye no kugabana umutungo mu buryo bungana igihe abasaba ubutane bari barashyingiranywe mu buryo bw'ivangamutungo rusange cyangwa se uburyo bw'ivangamutungo w'umuhahano ndetse no kuba yakwemeza kutagabana mu buryo bungana mu gihe ubutane bubaye mbere y'imyaka 5. Mu Rwanda kandi ubushakashatsi bwa NISR bwagaragaje ko mu mwaka wa 2019 ubutane bwazamutse bukagera ku kigero 29% ku bamaze igihe kitarenze imyaka 4 babana mu gihe byari ku kigero cya 35.7% ku bamaze igihe kingana hagati y'imyaka 5-7. Ufatiye ku mwaka umwe kugeza kuri 5 imibare yakwiyongera ikaba yarenga ibi bipimo ngaragaje haruguru. Imyaka 5 kandi ishingira ku gihe umuntu yemerewe gusaba no kuba yahabwa ubwenegihugu bw'ubunyarwanda bushingiye ku ishyingiro. Uyu mushinga w'itegeko uteganya kwambura inkiko ububasha bwo kunga abashaka ubutane gahunda yamaraga amezi 3. Iteka rya minisitiri niryo rizagena inshingano imiterere n'imikorere by'inama y'umuryango izahabwa ububasha. Uyu mushinga w'itegeko uteganya ko kudahuza ko bashakanye byonyine bishobora kuba impamvu urukiko rwashingiraho rubatandukanya. Uteganya kandi uburenganzira bwo gushyingirwa mbere y'imyaka 21 ariko itari munsi ya 18 mu gihe bitangiye uburenganzira n'umwanditsi w'irangamimerere ku rwego rw'akarere. Bamwe mu badepite bagaragaje impungenge batewe n'icyo bise koroshya ubutane bw'abashyingiranywe biteganijwe muri umushinga w'itegeko. Rwose iri tegeko hari byinshi ririho rikemura nanjye nshyigikiye ariko hari kimwe nibajije cy'uburyo bwo bwa gatanya buriho bworoshywa cyane. Hari aho badusobanuriye ko hari ikibazo cy'ubutane mu gihe ku bana bitagishobotse kubera kudahuza kw'abashyingiranywe. Iyo ngiyo nayo ikinjira mu mpamvu ishobora gushingirwaho n'umucamanza kugira ngo atandukanye abashyingiranywe. Nge numvaga rwose ufashe iyi mpamvu ukayihuza n'iyuko hari igihe kirekire cy'urukiko rwafataga mu gihe cyo kunga abashaka gutandukana. Nge numvaga ubihuje biriho byoroshya cyane ibijyanye na gatanya bigatuma buri wese yumva byoroshye kugana inkiko no guhita agenda atandukana n'umuntu kuko hari ibyo batahuje. Kuki turindira ba bantu bagiye kuba bamarayika imyaka 5 ku mwaka wa 6 akagwereka ingeso ze? Hari nk'umuntu nyakubahwa wagize ikibazo amaze kuvuza ababyeyi b'umubyeyi umwe muri abo. Uwa mbere ararwara amujyana kumuvuza mu Buhinde, uwa kabiri aramuvuza, birangiye kubera na turomu umwe yagize no gupfusha ababyeyi be ati "Edaire dutandukane ngiye numva ngiye kuruhukira mu kindi gihugu." Ibyo ngibyo ntabwo byandikwa. Mwaretse ibyinjira n'ibisohoka bikaba byandikwa ko twese twize gusoma no kwandika. Ibyinshi bigendera kuri momo inyuma y'igihe runaka bakajya bihitiramo bati murabizi nimureke ibyacu tubivange uku nguku. Mwari mwateye intambwe rwose ndabyemera ariko muri komisiyo muzongere mubitekereze. Ariko ntekereza ko hakwiye kugaragazwa impamvu umucamanza yagenderaho asuzuma ubwo busabe bw'umwe mu bashyingiranywe ushaka kugabana kugira ngo hirindwe ko donc hatazabaza spekulasiyo nanone umucamanza ataba nk'umushingamategeko ame mutana umucamanza. Niki ngiki kijyanye na unpaid care work anga nibajije hari igihe umugabo n'urugero ntanze akaba ariwe ukora umugore adakora nyamara umugore afite abakozi babiri muhira munyumve neza noneho ugasanga ba bakozi nibo barimo gukora ka kazi umudamu wenda arimo konsa nk'umwana akabiko agakora ibintu ako kazi nk'ako ngako. Ahangaha nanone ndibaza muri kwa gushaka gutanga valeri
wa akagaciro umucamanza zakagena ati muri uyu mushinga w'itegeko uburyo bwo kumenyekanisha imicungire y'umutungo w'abashakanye bizajya bikorwa mu ibanga hasigaye iminsi 7 ngo gushyingiranwa bibe abashyingiranwe kandi bemerewe kwigenera ubundi buryo bw'imicungire y'umutungo wabo uko babyumva mu gihe cyose butanyuranya n'amategeko ndemyagihugu n'imyifatire boneza bupfura. Ubusanzwe habagaho uburyo butatu bw'imicungire y'umutungo w'abashyingiranwe aribwo ivangamutungo rusange, ivanguramutungo risesuye n'ivangamutungo w'umuhahano. Ikindi gishya kirimo nuko mu gihe cyo gushyingirwa imbere y'amategeko umwanditsi urangamimerere ariwe gusuzajya afata ku ibendera. Mu bindi uyu mushinga w'itegeko uteganya harimo kwiragera izajya rikorwa mu buryo bw'inyandiko mpamo hagamijwe kwirinda impaka bitewe no kutemeranywa hagati y'abazungura abanyakwigendera kumwimere w'inyandiko bwite iba yarasizwe nawe rimwe na rimwe zikavamo ibirego nshinjabyaha. Ni umushinga w'itegeko rigari ugizwe n'ingingo 306 zigabanyijwe mu mitwe 19. Jean Paul Maniraho, i Kigali.